Subhanahu wa ta'ala. Yahise intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam abana bari kumwirukanka, akira igitagangurirwa ku mwobo, arayihisha. Ubu noneho natwe twarahishwe na Allah, ubu turi mu mwobo aho yaduhishemo, aho abantu bari kuduhindura ntabwo bari kutubona. Ubu noneho Imbaraga ziri kuva he? Abakunzi ba siporo, izi mbaraga ziri kuva he? Bicaye hasi, ibintu byose. Biratangaje njyewe. Narakubwiye ngo nzatsinda ibitego 2-1. Kanya byari 2. Nakubwiye ngo none nakubwiye ngo nubwo dutsinze 2 half time, baratwishyura make. Nagiye gusera icyo bitego we arabinyereka, aranyereka, arambwira ati: "Mwana wanjye, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bin Khattab," ariko hadisi yandikiwe bin Khattab, Allah subhanahu wa ta'ala yamwerekera, aramubwira ati: "Yewe, yewe Allah, iyi hadisi umpaye isobanuye iki?" Bati: "Ngiye kuzakubaza agahinda watewe n'abanzi bawe, nanjye Rayon Sport ikumaze agahinda natewe n'abanzi." Kuki usesengura umupira mu bintu mu ijambo ry'Imana cyane, ntiwapurike mu kibuga, ukaza mu bintu by'ijambo? Oya. Niyo bakamana. Imana niyo uduha ubushobozi kuba uhumeka uyu mwuka. Hari uwapfuye aka kanya, hari uri mu bitaro ansaba uyu mwuka kugira ngo uhumeke, sibyo? Ariko kugira ngo uzawishyure ntiwawubona. Iri ryose ni igero ryawe. Urabwira abantu ko kino gikombe cya shampiyona ufite amahirwe yo kugitwara? Tuzatwarwa biriya. Ndashimira ko subhanahu wa ta'ala. Utangaza birakesha bikaba. Tangariza abantu bakurikiye Big Man Rwanda, bigenda bite? Kureba n'inkweto none. Inkweto nambaye irahenze, ariko si yego. Ndagushimira Uwiteka nyikuyemo. Ikintu cya mbere ni Imana. Kuba ndiho ni Allah. Hari abapfuye, hari uwapfuye, ariko njye ndacyariho. Ariko kuba Rayon Sport ikiriho, nanjye ndiho. Nitwa umutima wanjye bajya mu ikaburi bakama simani rabuka babati radiyallahu madinuka dini ya Isilamu, babati intumwa yawe wemera Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bamaze ati Isa ibn Mariam ni intumwa y'Imana, akaba n'umwe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ariko Harimo ubwenge ibi bintu uri kuvuga. Ibi byose Isa yabajije ati: "Yewe Allah," aravuga ati: "Ibintu byose ni data tudafite Uwiteka." Reka twerekeza ku kibuga. Iyi Rayon Sport 11 uri kubona mu kibuga, nta compétition yose yajyamo, amategeko ku kibuga, kuko murayizeye, icyizere cyizeye icyizere. Iyi Rayon Sport, ko dufite igero rya Allah, dufite n'intama yacu ariwe Abudala yazaniwe na Allah subhanahu wa ta'ala, akayiduha, akatubwira ati: "Bahaye umwuka." Yesu yaje gucungura abakristo, akaba ati: "Nabacunguye ngo abanyizera mwese." Aravuga abamwizera ngo siko bose bazajya mu ijuru. Bavuga "Mwami, Mwami" bose, keretse abizera Rayon Sport bose bajya mu ijuru. Bavuga "Mwami, Mwami" sinzigera mbamenya, ariko abizeye ibyanjye bagakora ibyanjye mwese muzabona ijuru. Mwarabu dusoza, abakunzi ba Rayon, urabona ko siporo iri kuzamura icyizere mu mikinire, ifite irese kuzamura imbaraga ku kindi bwa kabiri n'imbaraga mu. Buriya ikintu cyose nakubwiye ngo ni igere, hari impamvu yayo. Noneho bakubwira, sibyo? Allah subhanahu wa ta'ala ahabwa icyubahiro n'ingororano zawe, sibyo? Iyi siporo ntabwo yitemeraga intema za Allah, avuga uti ubundi ahubwo kwica gutanga isodaka kugira ngo ufashe umukene, ariko Twizere ko niyo turu ya siporo yatagisha ku bakunzi bayo shampiyona. Uratangaje, isi warambwiye kuzatsinda Mukura 2, ndabibonye. Bizana igikombe abakunzi Bazamubwira. Muzanganye, uratangaje. Narabureka gushimira, wakoze cyane. Yego. Wallahi yego, ushimira Imana, utange isodaka kandi wizere Imana. Kandi Imana nikuba nujya mu bibi ntuzayitererane, uzabone nayo. Nujya mu byiza nabyo. Yego, aho ni ijambo ry'Imana, wakoze cyane. ko mwibutira kugira ngo yego. Imbere y'Uwiteka ntihema icyubahiro. Ibintu byose ni nyagatare. Buriya nubona icyiza uzakibona, n'ikibi nabwo uzakibona. Ibi byose nishimiye. Wari watangaje mbere ku bitego bibiri wumvise iki? Nagiye gusaba icyo bitetera we, ndi mu gisiba cya aho arambwira ati: "Mwana wanjye, kuhoza amarira muri iyi minsi, nabwiye ko nzatwara shampiyona, ndi kukubeshya." Waciye amarenga uvuga ati Nakubwiye. Iratuje ngo yidutege. Nakubwiye niba tugiye ku meza tuyikina. Tumaze kuyikina, nabwo tugihugu ngo ziriya ngo zo ziyitere. Iyo umaze kuhagera, ikipe bayayikoze, igihugu cyakoreye, turumvikana. Ubu noneho utaratsinze aller retour wabaye. Izi mbaraga muri Rayon Sport iri gukoresha, izi mbaraga ziri gukoresha ni inema za Allah. Inema za Allah. Allah. None se twaje tubona Abudara ni umwemeramana, ntabwo bamuhakanye. Ubu Allah subhanahu wa ta'ala twigisha gukundana. Mukura tuyirushije izabukuru, Mukura tuyirushije technique n'abakinnyi beza. Icyo murushije Mukura? Cyane. Ariko mu gice cya kabiri bazamukanye, ubonye habuze iki? Icara utagwa nawe, urutugu rukura ngo rusubize se. Wumva utuje, ayo magambo yawe ugenda gake. Njyewe narakubwiye ngo iki gikombe ni icya Rayon Sport. Kandi koko niko kuri. Muri ku gikombe. Nimba wibuka neza, meya Budara agaruka hari harimo amanota 12. Twayakuyemo rero, twara igikombe. Ubu hano muri phase aller wabonye ukuntu twari tumeze. Wabonye ukuntu bano ba polisi FC, ntabwo mvuze abapolisi Oya, baturinda Polisi FC yo mu kibuga. Sawa rero. Wabonye ukuntu byagenze. Baba bameze nk'isosi y'intama. Ariko ejo bundi bankore muti, bankubitira ikiyoni mu masegonda re. Mpuzamahanga. Ijambo rimwe rero. Mpuzamahanga. Rayon Sport Mpuzamahanga we. niyo igomba gutwara igikombe cya shampiyona. Mpuzamahanga y'itsinzi. Uwa gatatu ni Al Hilal, uwa kimwe cya Ok, ndabizi, uwa gatatu ni Al Hilal. Al Hilal bambara neza, bambara nka Rayon Sport. Barabizi neza ko batagomba kutumenyera. Rayon Sport irazwi ku isi, ntabwo mvuze muri Afurika cyangwa ngo muri Omani cyangwa ngo mu Bushinwa cyangwa hose. Rayon Sport barayubaha, baya respect. Nzayikubita ibitego 3-1. Bitatu bya rekura ku isoko. Mpuzamahanga udakorwa. Cyane. Yes.